Ikibazo ndibuze kubaganiriza kuri uyu munsi wa none ni ikibazo abantu benshi kandi abantu bakora siporo cyangwa abantu bahora muri activities zo hanze bakunze guhura nacyo. Ni ikibazo cy'uko bavunika urubavu cyangwa bagira short ku rubavu. Kuko ni ibintu bibiri bitandukanye. Muri video y'uyu munsi ndibuze kubasobanurira ese umuntu abwirwa n'iki ko ari shock gusa yageze ku rubavu. Ese ni ryari umuntu amenya ko urubavu rwe rwavunitse? Iyi video muzabisangiza abandi, abantu bakunze gutwara imodoka, abantu bakunze gukora siporo cyangwa n'abandi bakunze gukora imirimo yo mu rugo mu gihe bikubise nk'ahantu ugasanga noneho barababara mu mbavu, bashobora kuba bamenya niba ari shoke gusa cyangwa niba urubavu koko rwabonetse. Imyitozo umuntu yakora cyangwa ibintu umuntu agomba kuba yakwirinda, byose ndibuze kubibaganiza muri iyi video yacu uyu munsi. Ndabasuhuje, izina ryanjye nitwa Abu Musagara, nkaba ndi physiotherapist akaba nanjye umuyobozi wa sport rehab, tukaba dukorana ku Kicukiro. Aho muri hose mbaha ikaze ku biganiro bya sport rehab, ibiganiro bijyanye n'ubuzima duhora tubategurira. Uyu munsi nk'uko nababwiye ndibuze kubaganiriza ku kibazo cy'uko umuntu yavunitse urubavu cyangwa yagize shock ku ruhande ubwo bose yaba bavuga iburyo cyangwa urw'ibumoso biterwa n'aho byabere, kandi twibuke ko atari imbavu hano imbere gusa, umuntu ashobora no kuba yagira shoke inyuma kuko nk'uko mubizi imbavu ziva ku rutirigongo zizi imbere. Niyo mpamvu umuntu ashobora kuba yavunitse imbere cyangwa inyuma. Hari urubavu rwa gatatu, rwa kane, imbavu 12, ariko inzobere mu babyize ashobora kubwira uziko bitewe n'ahantu imbaraga zaje zikubita ku mbavu zawe wavunitse urubavu, ariko rwa gatatu inyuma cyangwa rwa 11 inyuma, ibintu nk'ibyo ngibyo. Muri iyi video rero ndabasaba ko nimumara kubona inyigisho tubahaye mwazisangiza abandi muri kumwe, abantu mu Rwanda hari benshi badukurikirana bari i Burundi, bari muri Afurika hose n'abandi bari i Burayi no muri Asia, mbahaye ikaze ku biganiro byacu. Muri video y'umunsi nabateguriye hari ibintu turi buze kuganiraho, umuntu ashobora kwibaza ese navunitse urubavu cyangwa ni shoke urubavu rwanjye rwagize. Icyo akaba ari cyo kintu cya mbere turi buze kuganiraho. Icya kabiri turi buze kuganiraho akaba ari iki, ni iki nakora kugira ngo menye ko ari urwo rubavu rwabonetse? Ese ni iki nakora kugira ngo nirinde n'ubwo bubabare nagize? Icya gatatu turi buze kuganiraho, ni iki nakora kugira ngo nshobore kuba nakwivura kuri urwo rubavu nabonetse cyangwa se no kuri iyo shoke mba nagize kuri urwo rubavu? Izo ni ingingo eshatu tuzi kuganira kuri uyu munsi wa none. Gusa nagira ngo mbamenyeshe ko symptom cyangwa ibimenyetso bigaragaza uko umuntu yavunitse urubavu cyangwa yagize shoke ku rubavu, byose bigaragara kimwe, nta tandukaniro rinini rihari. Mu kubanza gusobanukirwa n'izi ngingo eshatu navuze, nuko umuntu agomba kubanza kuvuga ese biterwa n'iki. Mu bintu navuze bishobora gutuma umuntu avunika urubavu cyangwa agira rera shock y'urubavu, icya mbere ni uko haba hari nk'ikintu mu buvuzi akunda kwita ngo ni trauma kiza. Tuvuge nk'abantu bakina box muri iteramakofe, abantu bakoze accident n'imodoka ku ruhande cyangwa wenda ama airbags akaza akamukubita, ibyo usanga n'imbavu za cyangwa bakajya kurivura akaba kubita agatuza, hari igihe imbavu zigira n'andi maaccident ashobora kuba harimo nko kugwa ku igare, kuri moto n'iki, cyangwa no mu mikino ikomeye nko gukina football cyangwa American football cyangwa basket cyangwa ahandi hose usanga harimo guhuza imibiri muri siporo runaka, usanga abantu benshi bakunze kuhabonekera imbavu cyangwa bakagira n'iyo shock yuko bababara. Bimwe rero mu bimenyetso bikwereka ko hari ahantu wavunitse, hakaba harimo guhumeka ukababara.
haba gukurura umwuka cyane kwa kuri kwa guhumeka imbavu zisa nk'aho zitandukanye kugira ngo wa mwuka winjire mu kimu bihaha twibukiranye ko ibihaha biba mu mbavu hanyuma noneho kwa kundi ukuntu ziba zisa nk'aho ziba nini ni naho usanga umuntu agira ububabare mu kuryama waryamira rwa ruhande noneho rwa rwavunitse cyangwa rwagize yashoka akaba ari ububabara cyangwa kwicara mu modoka kwicara mu ntebe ahantu hose uhengamiwe rwa ruhande rwavunitsemo ukumva ugomba kuhahunga ni bimwe mu bintu bimenyetso bikwereka ko hari urubavu rushobora kuba rwavunitse bimwe rero mu bimenyetso byerekana uko umuntu yavunitse urubavu cyangwa yagize iyo shoke urebye nk'uko nabivuze ahanini usanga byombi bifata kimwe icyo gihe rero hagaragara symptom cyangwa ibimenyetso bikurikira igihe icyo ari cyo cyose mu cyumweru cya mbere kugeza mu cyumweru cya kabiri ndetse na nyuma yaho gato igihe icyo ari cyo cyose uhumetse cyangwa uzi ikintu ukora urababara kandi ukanababara nta n'ikintu ukora ubabare bukaza igihe wicaye gusa nta kintu ukora uhumetse gutya gusa nabyo ukumva urababaye akaba ari ikimenyetso kikwereka ko hari ikintu aha ngaha ku rubavu kitagenda neza icya kabiri rero ni uko ububabare buza hagati y'ibyumweru bibiri kugeza kuri bitatu icyo gihe ububabare butangira kuba bwinshi noneho hagira nk'ikintu ukora nko kunama cyane cyane ushatse kunama wagize nk'ikintu ushaka gufata nibwo noneho bwa bubabare buza bugafata ku mbavu ukumva utashaka kubyihanganira niyo mpamvu uzarebe umuntu wavunitse urubavu cyangwa ufite iyo shoke ku rubavu ntabwo aba ashaka kugira ngo ashobore kuba yafunga nk'inkweto tuvuge cyangwa wenda agiye nko gufunga ceinture ngo arebe hasi ahita yumva atangiye kubabara icyo ni ikintu cya kabiri icya gatatu rero gikunze nanone kugaragara ni ububabare mu gihe umuntu ahumese cyane hakunda ukuntu umuntu akurura umwuka ukumva arababaye cyangwa se umuntu wicaye iruhande akakuvugisha cyangwa akakubwira inkuru isekeje ugaseka icyo gihe ukababara wakwitsamura ukababara wakorora nabwo ukumva ububabare udashaka kwihanganira ibyo bikabaho kuva mu cyumweru cya gatatu n'icyumweru cya kane usanga ariko nabwo ububabare bugenda buzamuka no kurushaho noneho mu byumweru bine kugeza ku munani ni igihe wumva ko kuko ububabare utashaka kubwihanganira ikintu cyose ukoze ukumva ko wahindukira ukababara icyo bimeze ububabare buba bwarengeje urugero icyo gihe rero ni ugushaka ababizobereye ababyize aba orthopedist kugira ngo bashobore kuba bagusuzuma ndibuze kubaganiriza mbabwire ni iki gishobora gukorwa kugira ngo umenye ese urubavu rwanjye rwavunitse cyangwa rwagize iyo shoke noneho icya kabiri umuntu ashobora kwibaza ni iki nakora kugira ngo nshobore kuba namenya urubavu rwanjye rwavunitse cyangwa n'ishoke gusa nagize nk'uko nabivuze kubimenya ntibyoroshye ariko hari uburyo bubiri twebwe abantu bakora mu buvuzi dukunze kwibandaho kugira ngo tumenye urubavu rwavunitse cyangwa n'ishoke rwagize urwa mbere ni ugukoraho ntabwo ari buri muntu wese waza ngo atangire kandi agenda gukorakora ngo kugira ngo amenye ko ari urubavu icya mbere ni umuntu uba warabyigiye azi uko imbavu zikurikirana akamenya uru ni urubavu rwa kangahe akozeho kandi ashobora kuba yanarukoraho akumva ko aho iyo mvune iri niyo mpamvu atari buri muntu wese uzajya utangira kuza ngo atangire gukorakore agukande ashobora no kugira n'ibindi yangiza nk'igihe urwo rubavu rushobora kuba rwavunetse kugira rero ngo umuntu azabashe kumenya n'uru rubavu nabwo ntabwo ari ibintu biba byoroshye kuko usanga abantu dufite umubiri utandukanye hari abantu babyibushye cyane ku buryo biba bitoroshye kugira ngo ushobore kuba wakora ku mbavu niyo mpamvu ari ibintu byo kwitondera ariko kugira ngo ugire ibintu wakwangiza wafata ingingo ya kabiri ari nayo iduha amakuru meza abantu benshi bazi umuntu akoresha kwa muganga cyangwa mu bindi bigo bifite ibyo byuma ibintu bita x-ray x-ray akaba ari icyuma cyerekana n'uruhe rubavu rwavunitse rwavunikiye ahagana he ese ni urubavu imbere cyangwa ni urubavu inyuma rwavunitse ahantu hangana cyangwa n'imbavu zingahe zavunitse kuko hari igihe usanga
niziturenye na rwa rundi rwavunitse nazo zishakwa zageze iyo shock cyangwa nazo zavunitse gusanga umuntu ntiyavunitse urubavu rumwe ahubwo yagiye avunika none n'izindi zigiye zegeranye na rwa rubavu rwavunitse ubwo nibwo buryo bubiri umuntu ashaka gukoresha uburi ubutanga security nyinshi cyane ahari ubuga kabiri aho kugira ngo umuntu atangire gukanda kande arimo gushaka aho urubavu rwavunitse ruri kuko abatabize uragiye ugeze kwa ku muganga ubishinzwe aragusuzumye iyo x-ray irakozwe nyuma yaho noneho amafoto arasohotse batwereka urubavu rwa gatandatu rwa karindwi nizo zavunitse cyangwa urubavu rumwe rwavunitse cyangwa ni shock nyuma yaho rero nibwo akazi kacu nk'aba physiotherapist nibwo gatangira gafite inshingano imwe bwabe akaba ariyo kugabanya uko bubabare hari umuzaza atangira gukorera ngo massage ngo atangira kandagire ku migongo kuko ndabije neza arahantu akorerwa massage bakandagirwa ku migongo aza gushyiraho inkokora gukande noneho arusheho no kukwangiza kuruta uko wari umeze mbere ikintu dukora ni ukugabanya bwa bubabare twiga aba physiotherapist hari izindi ntabwo nabyita ngo ni imyitozo hari ubundi buvuzi dukora kugira ngo bwa bubabare tugabanye haba twadukoresheje imyitozo yo guhumeka kwitababaza imbavu haba ibikonje ibishyushye hari uburyo bwinshi dushaka gukoresha kugira ngo bwa bubabare tugabanye ndabasaba rero ko umuntu wese uzajya wumva yagize iyo shoke mu mbavu atatangira gahunda yo kuvuga ngiye kujya ku hariya bankorere massage ngiye kujya hariya rero uri ibyuma kuko mushobora kwangiza ibintu byinshi cyane inama mbabwire ni ukujya kwa muganga bamara kubasuzuma noneho ngafata za dokima mukwiye kwa muganga mukazituzanira kugira ngo dushobore kuba twabafasha noneho umuntu avuye kwa muganga azi ibyo agomba kwirinda noneho umuntu ashobora kwibaza ese ni iki ahubwo nakora noneho muri icyo gihe ngewe basanze nabonetse urubavu rumwe cyangwa se ebyiri cyangwa nagize n'iyo shoke ntabwo umuntu wagize icyo kibazo bivuga ko agomba kugenda ngo yicare mu buriri ntagire ikintu akora oya nawe ashobora kugira utuntu tworoheje atangira gukora icyo gihe nka siporo iruhanyije ntabwo byemewe kuyikora siporo aba yihagaritse cyane cyane mu cyumweru cya mbere siporo ni ukuyihagarika nubwo bose tuba dukunda siporo ariko muri icyo gihe ni ukuyirinda akazi karuhanyije nko guterura ibintu tujye nk'umuntu ukora nk'ahantu agomba gufata nk'amakarito tujye ayashyira nko muri etaje cyangwa umuntu agomba guterura umufuka ibintu nk'ibyo byose biruhanyije mu cyumweru cya mbere ni ukubireka mu cyumweru cya kabiri kugeza mu cyumweru cya gatatu nibwo umuntu atangira siporo yoroheje nshaka kwibaza se siporo yoroheje ni nk'iyihe ushobora kujya mu mazi nk'abantu bakunda gukora natation kujya koga ushobora kujya mu mazi twibuke ko munsi y'amazi nta buremere tuba dufite ni ukuvuga umubiri wacu nk'uko umufizisiye yabivuze twashimete uburemere bw'umuntu mu mazi bungana n'igice kitari mu mazi ni ukuvuga niba amazi angarukiye hano uburemere bwanjye muri ako kanya mu mazi bungana n'umutwe wanjye nibwo uburemere bw'umutwe wanjye nibwo uburemere mfite muri ako kanya riri hasi y'amazi byose aba ari zero niyo mpamvu rero kugira ngo umuntu abe yabasha kugenda mu mazi cyangwa gukora ziriya muvuma zo guhumeka kugira ngo urubavu rugire yakora munsi y'amazi birafasha mu cyumweru cya hagati y'icyumweru cya kabiri n'icya gatatu ndagera mu cyumweru cyangwa ibintu byo kugenda n'amaguru tukiri ku cyumweru cya kabiri kugeza ku cya gatatu kwigendera gutembera n'amaguru icyumweru cya kane nibwo umuntu ashobora no gutangira twa siporo tworoheje kwirukanka ariko agendera ahantu heza hatavunanye cyane hatari amabuye menshi ndetse no gutwara igare nk'uko muri kwa gutwara igare kubera ya pozisiyo aba afashe ari ku igare bisa nk'aho byorohereje urubavu rwe kandi ikintu agomba kwitaho cyane ni uko adatwarira ahantu hari amabuye ku buryo agenda asa nk'aho acikira muri amabuye kuko noneho yongera yashoka ariko ari ahantu harambuye ari umuhanda mwiza ashobora no gutwara iryo gare nta kibazo noneho mu byumweru bya nyuma ni ukuvuga cya gatanu n'iki aba ashobora gukora siporo zose ariko akirinda siporo zishobora gutuma yongera kugira ya shock cyangwa ya trauma yagize kugira ni ukuvuga gukina umupira w'amaguru cyangwa se basket mbese ahantu hose usanga abantu bagomba kugongana bagomba guhuza intugu ibintu nk'ibyo ngibyo cyangwa umuntu ashobora gukubita inkokora
ama siporo nk'ayo ngayo cyangwa na golf kubera rotation ibiri mu mubiri nayasha kuyirinda n'ubwo bose nta contact agenda n'abandi ariko byonyine kubera iriya rotation abagize bishobora kuba byajya kubavu akongera nanone bwa bubabare. Ubu rero twadusobanukiwe n'ukugira shock cyangwa kuvunika urubavu igihe bikubayeho cyangwa bibaye ku nshuti, bibaye ku muturanyi, ku muntu murimo gukorana siporo, nimukajya mutangira kwirukankira ngo reka nkohereze muri massage. Rimwe na rimwe ugasanga ukorera massage n'umuntu utarabyigiye, ugasanga guhagaze ku mugongo, ugasanga noneho yangije n'ibintu byinshi mu mubiri wawe. Inama nakugira ni iki? Ni uko washaka abantu babyize mu physiotherapist. Yavuga ngo ngiye ariko nta diagnose igaragara ntishobora kuguha ivuga neza ikibazo ufite. Inama y'ingenzi nakugira ni uko wajya kwa muganga bakagusuzuma X-ray bakareba n'icyo kibazo afite, urubavu rwaravunitse cyangwa se urubavu rwagize iyo shoke gusa. Noneho muri bya bisubizo baguhaye nibwo ugana ababishinzwe, ushaka kutugana twaranga muri sport rehab tukareba hamwe niyi terapi twakora kugira ngo dushobore nk'uko nabivuze kugabanya bwa wari ufite. Ko ni ibintu bibaza cyane, ibaze udashobora guseka, udashobora gukorora, kwitsamura, kuryamira urubavu nibi nta nicyo udashobora no kwifunga nk'inkweto. Ni ibintu bibaza cyane aho ugira ngo ukore ama experiment, ukore ibintu bikugora cyane. Kana ababyize abishoboye bareba ukuntu bagufasha. Niba kandi bibaye muri siporo ikintu cya mbere ugomba gushyiraho umuntu byibuze terapi yihuta ni ice. Ibi byose bikonje kugira ngo bwa ryagufa ryavunitse n'imitsi aho ngaho itaza kugira izindi ibindi bibazo ugira. Niba hafi hari ka ice, yaba ari ice y'ama bakora mu mazi, yaba ari ya spray bakunda gushyiraho ituma hakonja, nicyo wakora. Ikindi ni ukumujyana ahantu bashobora kumufasha. Niba ibibazo mubifite cyangwa muzi ababigize mushaka kutugana aha ngaha tukabereka n'uburyo ibibazo byo kugira ngo tube twafasha mu magisa cy'urubavu ukuntu tubivura. Nizere ko iyi video yabanyuze kandi muyisangize n'abandi kugira ngo bashobore kuba nabo bahugukirwa no ku kibazo cyo kuvunika cyangwa kugira ikibazo cya shoga. Naho ubutaha muri video za sport rehab mukomeze mugire ibihe byiza. Kandi nkaba mboneyeho no kwifuriza abizihiza Noheli bose kugira Noheli nziza no kuzagira umwaka mushya muhire wa 2024 uzababera umwaka mwiza, umwaka w'amata n'ubuki nk'uko tubunze kubivuga, kandi uzababera umwaka w'ubuzima bwiza. Naho ubutaha umwaka utaha muri video zacu.